mbona rero umwobo aho nari ndyamye nasaga n'umuntu uri kugendera mbona umuntu ampereza nk'ukuboko ankurura ndwana niwe uwo muntu wankururaga nashaka kwareba kuko nabonaga ari mu mwijima nuko numva ngeze mu rwego rwo gupfa sinari nkijijwe mvuga ijambo rikomeye ndavuga ngo Yesu we wemeye ko mfa ndi muto numva ikintu kirandekuye mpita nsohoka mbese nsa n'umuntu ukambakamba ndasohoka njya hanze reka mbasuhuze inshuti zanjye mbifurize kugubwa neza aho muhereye kuri aya masaha niba muri mu gitondo mbabwire ni igitondo cyiza hanyuma niba mu masaha y'amanywa ikinyarwanda cy'iwacu ni igicamunsi mugire igicamunsi cyiza hanyuma niba ari amasaha y'umugoroba mugire umugoroba mwiza ikuzo emi ninjye uri kuri kamera y'ihumure tv nshimira abo twabanye mu bihe byatambutse mbasabe umugisha kuba batwa bugufi umunsi ku munsi mwakoze subscribe muhabwe umugisha mukora like turabibona muhabwe umugisha hanyuma kandi nanone share murayikora ndetse comment nayo reka mbasabire umugisha inshuti zanjye mwibuka gusangiza abo mubana umunsi ku munsi ibi biganiro tubagezaho mu kiganiro ihumure cy'uyu munsi dufite umumama ubona kuri kamera agiye kutuganiriza byinshi ku rugendo rwe rw'ubuzima aho Imana imukuye aho Imana imugejeje abadukurikiye bari Australia reka mbasabire umugisha w'Imana ndetse abari muri Afrika muhabwe umugisha n'Imana abari ku mugabane w'i Burayi muhabwe umugisha n'Imana hanyuma abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika namwe mugubwe neza kandi Imana ibagirire neza uyu mwanya rero tugiye gutangira twakira umuma atwibwire hanyuma tubwire n'ibyo Imana yamukoreye kuzemera urakoze Imana ku mugisha ku mukaze mazina yange nitwa Mukamenya na Donata nsengera muri paruwasi ya Gasogi nyuma mudugudu waho nyobora witwa Gasogi nawo niho nkora umurimo w'Imana ndi umubwiriza butumwa waho Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu reka tuganire ku ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 29 tuhere ku murongo wa mbere aravuga ngo mwaturiwe Uwiteka mw'abana b'Imana mwe mwaturiwe Uwiteka kuko afite icyubahiro n'imbaraga mwaturiwe Uwiteka kuko izina rye rifite icyubahiro musenga Uwiteka mwambaye ibyera ijwi ry'Uwiteka rihindira hejuru y'amazi Imana y'icyubahiro ihindisha inkuba ni koko Uwiteka ahindishiriza inkuba hejuru y'amazi menshi ijwi ry'Uwiteka rifite imbaraga ijwi ry'Uwiteka ryuzuye igitinyiro ijwi ry'Uwiteka rinesha imyerezi Uwiteka amenagura imyerezi y'i Lebanoni ayikinisha nk'inyana y'inka i Lebanoni ni Siyoni ahakinisha nk'inyana y'imbogo ijwi ry'Uwiteka rishwaza ibintu by'umuriro ijwi ry'Uwiteka rihindisha ubutayu umushyitsi Uwiteka ahindisha umushyitsi ubutayu bw'i Kadeshi ijwi ry'Uwiteka riramburuza impara kandi rikokora amashyamba kandi mu rusengero rwe byose bikavuga biti icyubahiro kibe icyawe Uwiteka yariceye ku ntebe y'ubwami bwe hejuru ya wa muzure ni koko Uwiteka ahoraho yimye iteka ryose yicaye ku ntebe ye Uwiteka azaha ubwoko bwe imbaraga Uwiteka azaha ubwoko bwe umugisha niwo mahoro Imana yacu nishimwe kandi haba icyubahiro ijambo ry'Imana rero ni Zaburi ya Dawidi yaririmbye aririmbira Imana avuga gukomera kw'Imana nanjye rero ndagire ngo mvugeho gato ntawabivuga ngo abirangize ariko reka mvugeho gato gukomera kw'Imana Imana ishimwe ntawabuga gukomera kwayo ngo abirangize ariko tuvugeho gato nta muntu n'umwe wavuga ngo impara ziramburure ntawabuga ngo ishyamba rikokoke ntawabuga ngo imisozi yimuke ntawategeka inkuba ngo zihinde ijwi ryayo rishwaza ari inkozi z'isoni ibirimi by'umuriro mu gihe bajugunya ba Saduraka mu itanura ijwi rye rihindurisha ubutayu umushyitsi ntawabuga ngo mu nda y'umuntu habemo amahanga abyare usibye Uwiteka ntawakura umuntu mu byango abizi n'ukwe keretse Uwiteka ntawamara umuntu icyaha
cy'inzoga usibye Uwiteka. Icyubahiro cye kirakomeye, niwe wenyine ucisha bugufi isi yose. Nta wundi watanga amahoro mu mutima usibye Uwiteka. Yemwe yemwe abankurikiranye, nimwature Uwiteka ibyaha byanyu, kuko arakomeye, atanga amahoro. Ku murongo wa 11 havuze ngo azaha ubwoko bw'umugisha ariwe mahoro. Haranira kuva mu bantu b'Imana ubu bwoko bw'Imana. Abantu b'Imana ni umuntu wese uriho, naho ubwoko bw'Imana ni umuntu wihanye ibyaha akizera Imana. Imana ibaha umugisha. Tukomeze tuvuga gukomera kw'Imana. Imana yacu nishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Reka rero ndekeraho mvuge uburyo Imana yagiye inyereka gukomera kwayo. Imana yacu nishimwe kuko nababwiye amazina yanjye haruguru. Ubuzima bwanjye rero Imana yagiye ibana nanjye ntaranayimenya. Hanyuma acitse ku icumu rero rya Jenoside, ariko mfite amateka ababyeyi bagiye bambwira. Imana ishimwe rero, tugira ngo mvuge ubuhamya bw'ibyo Imana yagiye inkorera. Ndi umwana, papa yajyaga anganiriza akambwira uburyo narwaye. Nari mfite imyaka 3 atera indwara y'iseru. Abantu rero bari batuye banyeni wacu, abana baza gupfa, ariko ujya Imana irandinda ko nangira mu rwego rwo gupfa, ariko Imana iza kungarura. Nyuma rero muri icyo gihe banacukuye imva, ariko nza kwitsemura ko papa yambwiraga. Ndavuga ngo ibintu n'Imana, mba ndagarutse. Tubana rero na papa, babaga bazi ko ntazi kumva kuko bari bazi ko nari napfuye. Ariko rero iyo bampamagaraga narumvaga nkitabisha amaguru. Nuko tuba muri ubwo buzima rero igihe kiza kugera, Jenoside iratera. Papa rero muri icyo gihe cyo guhunga nibwo yitabye Imana. Yitabye Imana rero turi ku 3 mushyingura kuri iryo joro. Yitabye Imana aribwo bwakeye duhunga. Rero papa naramukundaga kuko yankundaga. Ntabwo nashoboraga gusinzira ataraza, yarankundaga kandi nanjye naramukundaga. Yampaga ibiryo rero kandi nabaga nariye, ariko akabima nkumva biranyuze, akampa amata nkumva biranyuze. Hanyuma muko kumushyingura rero numvaga twajyana, ariko rero baramfata duhita duhunga tuhungira i Burundi mu nkambi. Duhabura n'ubuzima bukomeye, ariko Imana iraturokora. Tuza rero umwuka tuva i Burundi, tuza mu Bugesera aho bita za Kamabuye. Aho naho rero ni ibintu bikomeye, ariko yo mama twari turi kumwe, ariko mama aza kurwarirayo niho yitaba Imana. Aho mu Bugesera nanjye ndarwara, ndwara malariya imerera nabi, ngera mu rwego rwose rw'uko nakongera gupfa, ariko Imana irongerera ndokora. Twahuye n'ubuzima bukomeye aho mu Bugesera. Twanyweye amazi ya cyowa, sirikare bajyaga baduherekeza tugiye kuvoma, ubona harimo abantu amazi mbese ameze nabi kubera ko abantu babaga bariyahuyemo, ariko Imana izi kurinda, iraturinda tubaho. Ndabyibuka rero nibwo narembye ndwaye malaria, naho yica ko yasaga naho umusaza baranzirikaga, kugeza igihe rero imbaraga zinshiriyemo ndandara. Nibwo nagiye rero Kamabuye kwa muganga, nta miti yari ihari, bampa ibinini by'umutwe. Nanirwa rero gusubira aho twari dutuye. Hari umuntu nahasanze, arangije ndamubwira, ndumva ntameze neza, anjyana mu nzu bari barimo bahita bagenda, basigira umusambi ndyamyeho. Ibwo rero nabonye gukomera kw'Imana, umugambi w'Imana wongeye kungarukaho ubwa kabiri. Mbona rero umwoboho nari ndyamye, nasaga n'umuntu uri kugendera, mbona umuntu ampereza nk'ukuboko ankurura, ndwana niwe uwo muntu wankururaga nashaka kwareba kuko nabonaga ari mu mwijima. Nuko numva ngeze mu rwego rwo gupfa, sinari nkijijwe, mvuga ijambo rikomeye, ndavuga ngo Yesu we wemeye ko mfa ndi muto. Numva ikintu kirandekuye mpita nsohoka, mbese nsa n'umuntu ukambakamba, ndasohoka njya hanze. Mbona izuba riri kuva, ba nyirugo baraza nyine binjiye, basanga umusambi nyine nawuciye hari. Navugaga ko wenda ari uko umuntu asamba. Nyuma rero nza gusohoka ndataha, subira mu rugo. Twari turi ku ipamba turahaba, ubuzima buba bubi, biza kuba ngombwa ko tuva aho ngaho mu Bugesera. Twavuye kuruha n'amaguru tugera i Save ya Butare, turagenda turahaba.
muri ubwo buzima butugoye nabanaga n'abasaza banjye bari basigaye barokotse Jenoside. Tuza kugera I Butare rero, Butare turahagera naho niho abantu bagendaga bakaba mu mazu yarahari. Tuza kubona umudamu abantu bacuruzaga bita mu Matyazo, biba ngombwa ko asaba musaza wanjye ngo njye gukora akazi ko mu rugo. Musaza wanjye yarabanza kubyanga kuko ntabwo ubuzima bw'iwacu twize dukora akazi ko mu rugo, ariko byaribaye ngombwa kuko nta babyeyi nari nsigaranye, sinari n'akazi. Ariko biba ngombwa uwo mumama asaba musaza wanjye ndagenda njyayo nkora akazi ko mu rugo ko kumesa no guteka, arabinyigisha ndabimenya, mugiriraho umugisha. Rero arangije mvana mu kazi ko mu rugo, yari afite akabari njya kumucururiza, ndacuruza aho ngaho mu Matyazo. Igihe kiragera mva mu Matyazo ndagenda njya I Kigali. Kigali niho naragiye ncuruza inzoga, hariya kwa Kigali impande bita ku Mararungu naho naracururiza inzoga. Nta muntu wanyakaga amafaranga, nta mubyeyi nari mfite, ndambara ndadefiriza muri ibintu byinshi rwose ndinezeza. Aho rero niho nahuriye n'umugabo, gabo turashakana, dushakanira I Kanombe. Twari dufite amafaranga ubwo yarakiva mu gisirikare, turacuruza hariya za Kimironko. Biza kurangira tugiye I Gisenyi, tugeze I Gisenyi no kuri Pfunda naho turagenda turacuruza, turunguka akajya Gigoma kurangura inzoga turacuruza. Aho rero I Gisenyi nahuriye nabwo n'ibintu bikomeye, nari maze kubyara umwana umwe. Mu gihe mfite inda ya kabiri rero nza guhura n'uburwayi bukomeye bwo kurogwa. Ndagira ku nda ya kabiri merera nabi, njya kwa muganga biranga, nkajya mva kudakama kwa muganga birabananira, najya kwa muganga bati ujye uryama kandi nta kazi kenshi nakoraga birananirana. Kandi icyo gihe nari nkiri muto, nari mfite imyaka mike, nibwo nari ngishaka. Mbese abantu barandangira njya kuraguza ndi muto ngo ndebe ko nakira biranga. Ariko kubera ko nari Gisenyi nagumye gucuruza inzoga, hari abantu bajyaga baza kunywa inzoga baza kundangira umuti. Bandangiye umuti rero biba ngombwa ko noneho sa naho ngize ibise, njya kuri Centre de Sante yaho yitwaga ku Nyundo, ndangira I Gisenyi mu bitaro bikuru. Ndagenda rero bajya kunyoza mu nda, byari bikomeye, mu nda hari harangiritse. Dogiteri rero aza no kutubwira ko nta mahirwe mfite yo kuzongera kubyara, rwose abwira umugabo mu nda hari harangiritse bikomeye. Urumva iyo myaka yose n'imiti yose nanywaga maze igihe kinini ndembye, hanyuma aramubwira ko ntazongera kubyara. Numva ndihebye rero nk'umuntu wari ufite umwana umwe, nk'umuntu nta miryango twari dufite, umuntu yumva ashaka imiryango. Biba ngombwa rero ko mva I Gisenyi hari hamire nari ku mugabo ariho akorera. Turahimuka tujya mu nkamba ahantu bita mu Gatare ku Gikongoro, tujyayo tukabasigara I Gisenyi kuko ariho yakoreraga. Ndaguma ncuruza inzoga aho twari turi mu nkambi. Rero abaturage baho barazaga bakakubaza usengera hehe, icyo gihe nari umugatulika. Abakristo rero bagatulika baza kunsanga, tujyana mu rusengero rwabo bita Gatare. Ngezeyo ninjiye mu rusengero mva gusenga birananiye, kubera ko ikimenyetso cy'umusaraba birananira, nditahira njya gucuruza izo nzoga. Kaba yabaga I Gisenyi, ariko twari turi mu nkambi, hakurya aho habaga urusengero rw'abapantekote. Mva bararirimba, narabangaga, nabonaga ibintu bakora ngo buzuye umwuka wera, ngo bagize gute. Numvaga nyine bitamfataho, numvaga ntabakunda mbita abasazi. Ariko umva bari gutanga ubuhamya ngo Imana ishobora byose, ngo ibintu byananiranye Imana irabikushobora. Nkumva ni ibintu byo kubeshya, ariko nkumva muri jyewe se koko buri Imana ishobora byose, se buriya Imana ishobora kumpa umwana? Dogiteri ko yambwiye ko ntazongera kubyara, se Imana yampa umwana? Nkumva ntabwo mbishyikira, dore ko n'umugabo yambwiraga ati ufite umwana umwe, se uraduciye? Mbese nkumva birangoye, ariko nkumva kandi nta kundi byagenda. Naje kugira ikibazo rero n'ubundi nongera kurwara, kuko muganga yarambwiye ko nzongera nkagaruka bakanyoza bwa kabiri. Ariko ngira umugisha mpasanga umuganga tuvuraga, mubwira uburyo narwaye, ampa ibinini birananira, nshyira ku nshinge zihwanye no kunyuza mu nda. Guma gucuruza inzoga aho ngaho, umugabo nawe w'Igisenyi kuko niho yakoreraga. Ariko nkumva abantu bari kuvuga ko Imana ikomera. Ncuruza inzoga rero mbwira Imana ngo Mana y'abarokore, abarokore bavuga ko ushoboye, abarokore bavuga ko mbese nta kintu kikunanira. Niba koko ushoboye, atari ibintu by'imitwe yaba atari ukubeshya, niba ushoboye
za umwana w'umuhungu n'umwana w'umuhungu nange nzaba umurokore nyine ibyo mbivuga ndi kwicuriza inzoga mbivuga mu mutima wanjye dufite imana yumva ushaka kuvuga gukomera kw'imana imana itameze nk'abantu imana ishoboye imana iby'abaganga bavuze ko bidashoboka imana ikabishobora imana yacu nishimwe byabaye ngombwa rero n'ubundi umugabo aratega afi igisenyi araraza imana yagire ngo uyu munsi wa none nanjye mvuge gukomera kw'imana araza uwo munsi banza ariho yananteye inda rwose umugabo afata n'inzira arigendera asubira gukorera igisenyi ubwo rero 2023 nko mu kwezi kwa mbere ndumva ntangira kujya mu bitaro ndarwara kubera iyo nda nari mfite n'umugabo adahari urumva ni mu nkambi nta bantu babaziranye ariko ngirwa umugisha wo kugira umuganga nanone w'inshuti yanjye akajya ndwaza biba ngombwa ariko nsenga imana nubwo ntari nzi gusenga ni imana wumva gusenga ntabwo wumva abantu bike bagura imana igufiteho umugambi ukibwira cyumva n'umubyeyi yuzuye imbabazi imana ishimwe hanyuma mbwira imana ngo mana nta muntu uri kundwaza nta muntu nzi hano ariko uzandindira inda ntizavemo umwana azakure rwose nzanabatizwa mbe umukirisitu imana rero abikora nabatijwe 2023 kwezi kwa gatanu nibwo nabatijwe imana ibana nanjye rero mbyara umwana w'umuhungu uko namusabye imana ariwe banyitira witwa Honore Honore rero ntago ariwe mfuka yanjye mfite uwundi Honore ni uwa kabiri ariko kubera ko imana namusabye imana niwe banyitirira imana ishimwe ubuzima rero burakomeza tuza kwimuka tuva mu Gatare tuza i Kigali twaje i Kigali duhura n'ubuzima budukomereye ubuzima burangora bwa wanjye rero we ntabwo yigiza yari akijwe icyo gihe cy'umusinzi ntabwo byari byoroshye mba mu buzima bukomeye ari kumwe n'abandi bantu kambwira ati se umugore wawe wundi uzajya ahora umutambika gusa nta kintu akora nakajya mbwira nabi intambara zirahaguruka ntavuga nti se ubu ngubu gishoro ndagikura he se ubu nzikorera agataro ko aribwo nkiza i Kigali nkikorere n'uruhinja ntazi byabura naho njya gucururiza ntazi ko abandi bari bahamenyereye noneho ndavuga ni ko bisa kose mfite uruhinja sinzikorera agataro ngo nshyiremo amavoka mfite uruhinja ahubwo ibintu ngiye gukora nubwo ntabikoze ngiye guhingira abantu twari duturanye n'umugabo ufite ifamu bamwita Karemera amasuka babaga bayafite ariho ibyondo ari ubutonde umurongo inzara ndayifite umugabo ntituvuga ari umwe ni umuntu wigira kunywa ari kumwe n'abandi mbese ngatahira ku ntambara kandi nta babyeyi nari mfite sinari buze kwahukana nta mama nari mfite saza banjye bari bibakiye ingo zabo sinari kujya kubatesha umutwe dore ko bari batuye no ku Gikongoro urumva rero umuntu wabuze ibyo kurya sinari gufata inzira ngo ndajya ku Gikongoro nari kujyana y'ikise bwari ubuzima ariko numva ashaka kwihangira umurimo ndagenda ntangira guhinga sinari nzi guhinga abwira imana ariko ntabwo nzi guhinga ibintu ndi bukore ni ubona nasibye ntubona ari icyaha kuko ndi kwirwanaho narahingaga rero twahingiraga amafaranga 500 2006 kandi nayo ntibayaduhaga bayaduhaga ku wa gatandatu ariko imana yangiye neza nta muntu wigize unyambura abandi baba hari abambu ariko ugiye ntabwo bigize banyambura nageze mu rwego rw'ukora nari nshonje noneho tukanywa na super dipa n'igihe twayirariraga biba ngombwa rero ko numva n'ingengeza saa sita nzagwa mu murimo umuntu rero waduhingishaga kuko yatangaga itashe numva imana inyungu y'ubwenge ndamugana noneho rero jye nzajya nzinduka saa 12 ntangire saa 12 mpinge yewe nzajya ndekeraho kuko hari ikibazo mfite nyine aranyemerera kuko ibyo byose nabikoraga nsenga imana ngira imana n'imana wampa umwana w'umuhungu muganga yarambwiye ko nazongera kubyara ndetse umpa n'abandi bana urashoboye none rero ibi bintu ndimo uzabinkuremo uzangirire neza ngasenga imana ikambwira ko izangira neza imana ikambwira mbese ko izampa umunezero kandi imana ikambwira ko abana banjye batazicwa na bwake urumva twe duturanye n'abantu se bari abana bazamera gute ariko dushimiye imana alelu dushimiye imana ishobora byose dushimiye imana itameze nk'aba mugambi w'imana upfunyitse mu kibazo mugambi w'imana upfunyitse mu kigeragezo mugambi w'imana nta muntu wawubona ni imana yihisha ni ku ijambo ry'imana ryatubwiye ni imana yihisha alelu imana ishimwe ariko imana iyo yihishuye ibintu byose birakunda nubwo nabaga ndi muri uwo mubaba ariko nari mfite ijwi rivugana nanjye nari mfite ijwi ry'ihumure nari mfite ijwi ry'inkomeza numvaga ko ubuzima ndimo nzabuvamo kandi iyo umuntu yizeye iyo yizeye imana irakora ubwo buzima mbubamo rero uwo muntu aranyemerera
nkajya mpinga kwa gatandatu bakampemba. Ubwo rero uko nari maze kujya mpembwa mpahira abana banjye n'umugabo ibyo abonye akabizana, intambara yatangiye kujya igenda igabanuka. Ndahinga ngera mu rwego rw'uko rwose mbaye umuntu uhinga. Ndabyuka igihe kimwe baduhaye itashi avuga ati rero bari abagore mu mudugudu ngenewe ntuye mu mudugudu nyine gasoye, naba nenga neza ntabwo bazi guhinga ariko turagira ngo tubahe icyati. Bampimira metero 20 uhagarike ariko nyine utambike bashyiraho 10 bagatera intambwe y'umugabo muremure nyine ufite amaguru maremare agatera abandi birabananira baritaye abase ubu ndatahange hehe. Shaka ati ngiye guhinga mahinga ariko Imana iramfasha. Dushimiye Imana, ni Imana itabura uko ibigenza. Abantu bagukuntu babigenza ariko Imana ntiyabura uko ibigenza. Ndahinga ndahumiriza, njya nkumiriza isereri ariko mbona nyine ndahahinze. Nimva uko nahingaga sinanizi guhinga, nariyeranjaga nyine ngahinga ariko itashe ndayirangiza. Ngera mu rwego rw'uko rero mbaye umuntu uzi guhinga, Imana yanyohereje gukora mu muhanda wa beto, uriya muhanda muzi muri bari gukora wo ku Murindi, uriya narawukoze mukuru umwaka mukoramo, aho ngaho ni Imana yantabariye. Koresha umuntu, Imana rero nigutabara izakoresha umuntu. Abantu banteze amatwi, ndagira ngo mbabwire ngo Imana nikubwira ngo izaguha inzu, ntabwo uzayisanga muri kaburimbo, ntabwo uzasanga. Imana izakoresha umuntu, umuntu wese unyumva, Imana iguha umuntu Imana iguteganyije, Imana igufitiye umuntu, Imana izaguhuza n'umuntu, umuntu w'umumaro. Imana ibahuze n'umuntu w'umumaro mu izina rya Yesu. Ubwo Imana yambwiye ngo uzangira neza guhinga, sinari mbishoboye nyine kwari kugira ngo mbone ubuzima. Umuhanda wa Betelehemu ngukoramo, maze kuwukoramo akazi kararangira, ubuzima burongera buratuyobera. Ndabyuka igihe kimwe senga Imana asabira umugabo akazi k'amafaranga 500 k'ubuyeti. Imana yumva gusenga, akora muri komisariya mu nganda, tumeze nabi, inzara imeze nabi, ndasenga ngo akajya agenda, nanjye nkajya gusenga nkajya guca inshuro. Rero kazi kose ndagashoboye, undi rero ndi n'umuntu uzi gukotera, ntabwo ni abana banjye bahura ibyo kurya. Imana yigishije gukotera, undi w'umufundi funda akorera 5 wenda w'iyo hirya iwacu, ariko uwukotera akora 2500. Nubwo rero 2500 ntabwo njyewe umwana wanjye yakwicwa n'inzara. Imana yigishije ibintu byinshi rero, Imana ni umukozi w'umuhanga izi kwigisha. Nta kibazo mfite cy'uko abana banjye bararusa wapi kumesa, nzi kumesa ku buryo ushobora kumesera ikaritsiye kandi nkayereza. Imana ishimana yishije guteka, ntateka nyine nk'umuntu wabyigiye mu rwego rwo hejuru. Uko ni ukwigisha kw'Imana rero, kugira ngo uyu munsi wa none mvuge imirimo n'ibitangaza Imana yakoze. Byaje kugeraho rero nsenga Imana nihuse, tugera mu rwego rw'uko Imana ihaye umugabo kontara. Imana irashoboye, irambwira ngo mama honore nguhaye akazi, umugabo azajya agakora ariko nguhaye akazi, nshaka kuzeshereza icyubahiro kuri wowe, nzakugiraniza. Muri ibyo byose abantu bajya bakurika, abantu barakureka. Dawidi yaravuze ngo nubwo data na mama yandeka ariko ngo Uwiteka azandara. Imana yarandaruye. Iyo Imana ikukwigisha, abantu bose nta kintu bakumarira, ariko Imana ntigira ikimarira umuntu. Muri ubwo buzima Imana yampaye imbaraga. Amagambo abantu bamvugaga yuko nkomeretsa, yuko nasenga karitsiye nari ntuyemo, nagiye nsengera abantu none ukavuga ati ariko ubundi rwa rugo rwa mugore w'umutindi wamugiye gukora iki? Abantu bavuga ati rero rwa mugore nubwo ari umukene ariko atunze Imana, aradusengera tugasubizwa. Imana yo nguma kuyisenga, rero nkavuga ngo Mana kuki abantu bambwira ngo ndi umutindi? Gasoma Bibiliya kuri Imana ikenura, kuko ni iki gito uyu munsi uzangirire neza? Ibintu byose nakoraga narabiretse, urampamagara numva ijwi ryawe. Nshaka kubabwira hari abantu bavuga ko Imana itavuga, uzareke kubyumva, ariko bavuganye nayo bazayihana. Aleluya. Imana yacu ni ishimwe. Numvise Imana ivugana nanjye tari abantu itumye, ijwi ryo ryumva mu matwi yanjye. Hari abantu bajya bavuga ati si yo Mana ivuga, ikereka mbabwire niba mbasha kuvuga umuntu akavuga, niki gituma Imana itavuga? Imana ivuga ngo umuntu nabeho akabaho. Imana irinda umuntu yagiye muri koma, Imana izura umuntu wapfuye akabaho. Imana ivuga ngo umuntu aragenda niwe waba wagiye mu Bushinwa, mu Buhinde, ukagenda indege ikakugarura umurambo, abaganga bakoze ibyo bakora. Ariko ndagira ngo mbwire bene data bazi ko Imana ivuga n'abandi bazabyumva, Imana yacu irakora. Ngo buzima rero bwose nabubayemo senga Imana, Imana ikambwira ngo nzakugira neza. Nigeze mu rwego rwo kwambara ubusa, kandi iyo mbabwire ngo nsubire inyuma gatoya, nakoreraga amafaranga nta muntu yanyaka, ubuzima bwiza ndabona, nzi guteka neza, nzi guteka nabi, nzi kurara ahantu heza, nzi kurara habi, mbese nzi kwambara neza.
zino kwambara nabi ibyo byose rero imana yabinyujijemo ariko shimi imana ko imana yangiriye neza izina ry'imana data nirihimbazwe bise umwenda nka wudoda kandi nkanyirwa nuko ndi ariko imana ikagimbira ngo hari igihe kizagira ntiwongere kudoda inkweto hari igihe kizagira abantu baguha imyenda kababwire bene data turi kumwe nujye ugambira guha umuntu ntukamuhe ibintu byacitse ntukamuhe ngo umuhirobo ufite byinshi ntukamuhe irobo irobo ntacyo nubwo jyewe narishima ariko imana yonyine yaguhaye byinshi kujya uha umuntu ujye umuha umuntu ikintu kimumara inzara byabura iryo joro n'abana be bakishima imana izabiguhembera kuko umuntu wese afite umuntu imana izamukorera imana yagingirira neza kandi mpa abantu baramfasha nambaye imyenda ngira mu buryo w'umuntu nk'umwenda yambaye abantu nyine bakavuga ati dore uriya mwenda ni uwa kanaka ariko njye nkanezezwa n'uko uwo muntu awumpaye kuriya ngo ujye ubona umuntu hagize icyo akumarira ntukajye ubizana nta kintu mupfane uretse imbabazi z'imana imbabazi z'imana zabiteye umuntu wese ntabwo ikintu ujye umenya ko ari imana yabiteye kiguhaye nkande kikwaguhaye amafaranga yawe nkande nuko imana ibaye ujye umenya ngo ni imana byose igize gute ibikoze imana ishimwe muri ubwo buzima rero bwo kwambara ubusa muri ubwo buzima bw'ibyo byose abantu bose bafite ibyo bivugira byateye imana gukora byambwira ngo nzakwambika